Imyoyo y'ababosi bo yo iba imeze ute? Dore kundi ingana, wagira ngo ari ababosi. Reka nguzanire agatebe mwashe musa. Nzana agatebe mu burangondore. Ngwino wicare mwa. Intebe ye imeze ute? Ubundi kuguha indabo ugasubira inyuma. Data ndo wahanoge. Cyangwa ndanoze. Oh, biretse gusa mbembaga umushahara mukeya. Waje ndano kunzu. Yego mwa. Zutese. Sawa mwa. Umva rero mwana. Rero hari ico nje kukubwira rero. Imeze ute? Hano haruguru hari akajobu nahuye nako rero. Reba kwa muhanda umanutse kwa Nduza. Rero mwana. Jewe nararebye cane ndareba nsanga n'umubosi wakuvunisha. Shaka kumvuna byaramvunaga pe nukuri. Tuza tukigira hariya do hariya ico baguhembera urajya bakaguhemba kandi wenda akazi uba usabwa gukora. Na hano ndajyaga ahubwo nuko batambembaga Ariko umushahara. barakuvunisha. Kumvuna ndeba nabona usanze ndi gukondora. Nakubwire. Rero nshaka nagufasha mukanga. Jojo nakurangira noneho ahantu ho bahembaga mbese ngamafaranga 100,000 ku kwezi. 100,000 ku kwezi kandi hano guhembaga 20. 20 yambembaga 15 ku kwezi. Ngaho umva rero Jojo nakubwira habikaga za mani. Ndahazi. Turagenda rero urazigenda uziterure njyewe uzane nzigufashe. Baraza. Wowe cyawe ushaka nuko Ngo ngwiki? wananiwe. Ntananiwe nyine ntuzinde ku ibyatsi byose wowe uje wenye mu nzu wowe uje wenye mu nzu. Niruye deba akazi kose komba nakoze deba bino byatsi byose. Ushe soko iki? Kuje uryamye se deba kunda nose nagize. Ariko sha papa gwemba ayo kumara iki? Ambemba na turabusabusa bwambaga si deba ibi byatsi byose ariko byomba ndi ku. Uyakorera gase. Kunyakuraga buriya se ubwo se ahandi ndi bahembaga za 40. Kandi kisha. Si buriya busabwe bwa mbembaga. Agomba kumara iki? Giye ngukubite. Kungubite nosuri boss kangondora ariko namwe mujamura. Abahungu nibo bakukomesha. Aba bahungu se kandi inshuti yanjye abahungu bakomesha. Bakukomesha. Muzoje kugaruka tugenda toka. Muzoje kugaruka. Kugisana. Bari wacu mudakora sinabwira papa urabya ukorera. Yari amafaranga none agiye kujya guhemba 5. 5 5 sandi bari kubahemba 40 ukumva 5. 5 ngiye kujya guhemba. Nzahita nigendera kandi. Kanyabyutse papa, kanyamubyutse, agasuzuguro kararambiranye. Mubyutse wose ukubona ndari gukondora. Kandi wasanga utanatetse. Oya, harimo za mikonjera, turabishusha. Kongera ibyo guteka si byabuze kujya gushusha, bakubwiye ngo ushushe. None biriya birimo n'indi urabijya? Kajya mabi niho nabijya. Ubundi muzahora mu kintu kimwe, muzamurahora murajya ibijumba, ndo mwoza mwacishamo mukajya n'umuceri. Ntabwo nabya. Ababibuze mu rugo niriraga inyama, none abakire bajyaga ibijumba. Wajya gukora mu rugo, si byo iwanyu mujyaga inyama. Munambembaga n'udufaranga dukeya. Reka nyabyutse papa, ako gasuzuguro kawe urakaguca. Mubyutse nose arasanga narangije, nsanga narangije. Buretse kaze mubyutse, urarambiranye ubundi bwose. Babiryamira rero nyuma mujaja muriryamira ngo ahubwo muza muri gusarira umuntu, n'ukundi umuntu aba yivunikiye. Byana by'ibibosi byose biratetaga, nuko ari cya bosi mba nagitikuye nanje. Ni kimwakura. Ariko papa, abakozi nga bari bubakuraga. Kamanza ava mu butasi. Basuzugura kuriya. Ukumbwira abakozi ukora atari gukubura. Ari gukura se, gukura he? Uriya ni umukozi utanamye kuriya. Hakurya wasiga nk'itabi. Hano se ni wowe wakubuye? Aho hose se ni wowe wakondoye? Uri kuhanoza. Oya, uko atari gukubura, reba hose yahera akubura. Ariko sha nzagukubite. Ariko papa, uyu mukozi njye mbona atandamye. Atandamye. Aho ko uwo mungu wawe wagira ngo agitabi, reba. Ariko sha muzahindure umukozi. Zahindura. Ndenda gukubura neza ubwo, reba hano hose nakondoye, ni wowe wakondoye. Nawe. Byana by'ibi byose byirirwa benye mu buriri. Hagarara, umaze kugera mu yawe kundusha ubundi waje umesa wa ruzingo. Ariko ubundi sha uri kuvuga ngo ibyana by'ibi ari nye na nasiko isiko uragira uri kuragira ingurube ngo no mu bosi kuburanga se bavura. Ariko bose nawe mwana wawe ni umunyagasuzuguro, asanze ni kwikoburira none. None ngwembage. Erega hano ni kwa dada sha. Oya, jewe ndabirambiye. Ni ukurikije siko yirirwa agiye buriya bugurube buriya buri kunya by'ibinuka kubi. Buriya bugurube sinda. Byaramuze. Byari amatungo. Gukuriranze. Kanyinjiye. Uyu gikopera muri toilette nawe mukubura ngo bavondaje. Ndi gukondora kamena bose ndonari najya. Wana inkunga. Wi. Zana adamba nivura umuziki. Kandagira. Reba ba uzanga amazina. Yarajyo bayibye. Ntabwo iki. Yarajyo bayibye, ndakarikona batwibye, badusahuye. Nawe. Kandi basanga ari cyagikoze. Ubu ngubu ari hehe? Cyagikoze, narakubwira ngo kizakwiba. Kayaya kandi niho nakubwira ngo umwirukana kumwirukana. Yakumwirukana si ninjye wamuzanye. Wakoze. Kumwirukana. Ntabwo uri kugira inama ngo murekere ahangaha. Ubu iratangiye barayijyanye, muzane umva umuziki, agaseke k'amakuru kageramo, nzamwumva gute? Mfite uburyo ujyanye wakuma ndari nigiye kukubwira ngo umwirukane, wanga kumwirukana. Muze hajya polisi bari. Si ubwo wahamagara polisi? Muze njye na ni gute radiyo yanjye igura? Wahamagara se bashinzwe umutekano, bari guhamagara polisi. Radiyo yanjye igura 5000, njyane gute nayibura nkatuza? Najya ngo turebe abakire bayitondera, nkwereke sha, hari igihe usanga umuntu yarakize batazi icyamukijije. Ese uri kuza iki wacyana wowe kuri urwana kurusha kuzanyiba saka pavanga pavanga na moto saka yeah saka. Radiyo yanjye bagize kuyibana nawe uri kusaka mana wenda binda mwica iki kimwe uzuza dutahe nako tujye kureba kiriya kigoryi. Ya radiyo ya papa kinzi.